Bibiliya za mirongo icyenda na gatatu, Bibiliya za mbere yaho ni murongo wa cumi n'umwe. Muri Bibiliya ni umurongo wa cumi na gatatu, ariko muri Bibiliya za mbere aho zayibanjirije ni mu murongo waho wa cumi n'umwe. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haranditswe ngo, ntunte kure yo mu maso yawe, ntunkureho umwuka wera. Ni uwo murongo wonyine. Reka tujye muri Ezekiyeli igice cya munani. Turasoma imirongo ngiye kubabwira, turasoma duhere ku murongo waho wa mbere tugeze ku murongo waho wa gatandatu, tujye dusimbuka dufate umurongo wa gatatu w'igice cya cyenda wonyine. Reka dusome izina rya Yesu. Ezekiyeli igice cya munani, turasoma duhere ku murongo waho wa mbere tugeze ku wa gatandatu, tujye dusimbuka dufate wa gatatu w'igice cya cyenda. Reka dusome mu izina rya Yesu. Haranditswe ngo, yerekwa uburyo Imana ifuha. Nuko mu mwaka wa gatandatu, mu kwezi kwa gatandatu, ku munsi wa gatanu w'uko kwezi, nari nicaye mu nzu yanjye n'abakuru b'Ibibuda, nabo bicaye imbere yanjye. Maze ukuboko k'Uwiteka kungwiraho aho nari ndi. Nuko ndebye mbona ufite ishusho isa n'umuriro, uhereye ku rukenyerero rwe ugasubiza hepfo ari umuriro, kandi uhereye mu rukenyerero rwe ugasubiza haruguru harabagirana, hafite ibara nk'iry'umuringa ukubye. Maze arambura igisa n'ikiganza, afata umusatsi wo ku mutwe wanjye, maze umwuka aranterura angeza hagati y'ijuru n'isi, anjyana i Yerusalemu ndi mu iyerekwa ry'Imana, angeza ku rugi rw'irembo ry'imbere ry'aherekeye ikasikasi, aho intebe y'igishushanyo gitera Imana gufuha yari iri. Nuko mbona ubwiza bw'Imana ya Isiraheli buhari nk'uko nari nabwerekewe mu gisiza. Uyu murongo utindeho, umurongo wa kane. Nuko mbona ubwiza bw'Imana ya Isiraheli buhari nk'uko nari nabwerekewe mu gisiza. Nuko arambwira ati, mwana w'umuntu, noneho ubura amaso yawe urebe ahangaha ikasikasi. Mera ko nubura amaso ndeba ahagana ikasikasi, maze mbona ikasikasi y'irembo ry'igicaniro cya gishushanyo gitera Imana gufuha kiri mu irembo. Maze arambaza ati, mwana w'umuntu, mbese uruzi icyo bakora? N'ibibi bikomeye ab'inzu ya Isirayeli bahakorera bintera kujya kwigira kure y'ubuturo bwanjye bwera, ariko uzongera kubona ibindi bizira bikomeye. Umurongo wa gatatu uravuga ngo, w'igice cya cyenda hakurya haravuga ngo, nuko basanga ubwiza bw'Imana ya Isirayeli bwavuye ku mukerubi aho bwahoze bugeze mu muryango w'inzu, maze ahamagara umuntu wari wambaye imyenda y'ibitare afite ihembe ririmo wino ku itako rye. Imana mweje tugire neza. Umwuka wera kora imirimo ikomeye, ni wo wemeza abantu. Tugira ubwoba cyane iyo tutakimwumva, twibaza icyo twakora dushaka uwo mwuka wera. Yesu wa ye dushaka uwo mwuka wera. Ni Yesu wamutugeneye. Amena. Mu buryo bwo gukoresha igihe neza, reka turirimbe ako gace. Haleluya. Gahuye n'aya magambo nyine numvaga umwami Imana ashyize ku mutima wanjye. Rero numvaga twavuga ku mwuka wera. Haleluya. Umwuka wera. Hano muri Zaburi ya mirongo itanu n'imwe, aya magambo dusomye ni amagambo yavuzwe na Dawidi, umwami wa Isiraheli. Hano Dawidi yari yakoze icyaha, asambanya muka Uriya, hanyuma abonye yuko ashaka gusibanganya ibimenyetso by'icyaha cye, yicana Uriya w'umuheti. Uriya amaze gupfa,
Imana imwoherezaho umuhanuzi Natani araza amubwira yuko Uwiteka ababajwe n'ibyo yakoze. Dawidi amaze kumenya ko icyaha cye, mbese yibukijwe icyaha cye, umwuka w'Imana amuzaho yumva uburemere bw'icyaha cye. Dawidi yikubita imbere y'Imana arasenga. Mu magambo yari yabwiraga Imana, kuko ino zaburi niho yayanditse, yarimo yinginga Imana ngo imubabarire icyaha yakoze, ariko avuga n'iri jambo dusomye arwo ngo Mana ntunkureho umwuka wera, ungirire neza ntunkureho umwuka wera. Ati Mana mu ijuru umbabarire, ungirire neza ntunkureho umwuka wera. Iri sengesho mu masengesho njya nsenga Imana, iri sengesho riri mu masengesho ajya agaruka kenshi mu gusenga kwanjye. Ningiga Imana ngo Mana ungirira neza ntunkureho umwuka wera. Haleluya, haleluya. Ningiga Imana ni isengesho ryavuzwe na Dawidi, ariko ngo Mana umfashe umbabarire ntunkureho umwuka wera. Ko Dawidi yabonaga ibyamukuraho umwuka w'Imana bihari, agira ubwoba, aratinya, aratinya, ahinda imishyitsi, yinginga Imana yo mu ijuru, ariko ngo Mana ntunkureho umwuka wera. Haleluya. Uriya abantu umwuka ubona abantu basa n'ababigize ibintu by'imikino, cyangwa se babyumva ukundi, rimwe na rimwe kwatikana kayuzuye umwuka, bati buriya ni umwuka umuteye kuvuga ibyo, ugasanga babigize n'ibitwenge, babigize na burage, mbese ukumva umwuka w'Imana abantu bari kuvuga uko biboneye. Ariko yaba mwari muzi akamaro k'umwuka wera, umwuka wera ni Imana y'ubwayo yimanukiye mu ijuru isa mu isi gufasha abantu kugira ngo bazaragwe ubugingo buhoraho. Haleluya. Kugira ngo bazaragwe ubugingo buhoraho, ntibishoboka yuko umuntu yaragwa ubugingo buhoraho atabiheshwe n'umwuka wera. Ntabwo bishoboka, ntabwo bishoboka ko umuntu yazaragwa ubugingo buhoraho atabiheshejwe n'umwuka wera. Pawulo yandikiye Abaroma arababwira ngo abayoborwa n'umwuka wera bose nibo bana b'Imana, abayoborwa n'umwuka wera bose nibo bana b'Imana, abayoborwa n'umwuka wera bose nibo bana b'Imana. None se wakwibaza ko niba abayoborwa n'umwuka wera bose aribo bana b'Imana, abatayoborwa n'umwuka wera bayoborwa n'iki? Ubundi hari ibintu bibiri biyoboye abantu. Ikintu kimwe ni kamere y'abantu, ikindi ni umwuka wera. Umwuka wera rero we aje kuyobora abantu, kuko kamere y'abantu itari kubasha kuzageza abantu mu ijuru. Hanyuma Imana yohereza umwuka wayo, kandi umwuka w'Imana yaje yangisha abantu ibyo kamere ikunda. Umwuka w'Imana yaje ahindura ibintu, abibisikanya uko ibintu abantu babyumvaga byahise bihinduka. Umwuka arabihindura, afata ibintu byamanukaga, umwuka ahita abizamura. Bivuga ngo abayoborwa n'umwuka wera bahita batera umugongo urugendo bakoraga bayoborwa na kamere. Uko niko bigenda. Umuntu uyoborwa na kamere n'uyoborwa n'umwuka ntibashaka kugendana, ahubwo baba bahanye umugongo, umwe wateye undi umugongo. Kuko abayoborwa na kamere baberekera hasi, ariko abayoborwa n'umwuka bo barazamuka. Umwe rero ateye undi umugongo. Niyo mpamvu ibyo umwuka yanga kamere yo irabikunda, kandi ibyo umwuka akunda kamere ikabyanga. Pawulo yandikiye Abaroma nyine muri urwandiko yabandikiye mu gice cya 8 ku murongo wa 5, abakurikiza ibya kamere y'umubiri bita ku by'umubiri, naho abakurikiza iby'umwuka bakita ku by'umwuka. Umutima wa kamere utera urupfu, naho umutima w'umwuka uzana ubugingo n'amahoro. Uru rupfu ruvuga hano Pawulo yavuze si urupfu rwo gupfa bakakujyana ku irimbi, ahubwo ni urupfu rwa kabiri, ni urupfu rw'irimbukiro. Umutima wa kamere utera urupfu, naho umutima w'umwuka wo ukazana ubugingo n'amahoro. Ntabwo uzana ubugingo gusa, ahubwo uzana n'amahoro aherekeje ubugingo.
kuko ntago bishoboka yuko umunyabugingo yabura amahoro. Umunyabugingo ahorana amahoro menshi mu mutima we, ariko umuntu wese uyoborwa na kamere, nubwo kamere yo ikutungira urutoki ku bintu ikwereka ko aribyo bikunezeze, ariko iteka ryose uwumviye kamere ahita abura amahoro. Kamere itungira umuntu urutoki ku byaha, igutungira urutoki ku by'Imana yanga, kandi kamere ibikubwira yuko aribyo biri kumerere neza, ariko iteka ryose yamaze kumvira kamere uhita ubura amahoro. Uhita ubura amahoro ako kanya, amahoro ahita yigendera. Ariko umwuka wera iteka ryose akumurikira ibintu bigoye, ariko iteka ryose wumviye umwuka ako kanya uhita ugira amahoro menshi. Niko bimeze. Mu gitabo cy'Itangiriro mu gice cyaho cya gatandatu tubona ukuntu Imana yaremye abantu nyine, ariko mu gice cya gatandatu ngo abantu bamaze kugwira mu isi. Itangiriro rigaragaza itangiriro ry'ibintu byose Imana yaremye. Itangiriro mu gitabo cy'Itangiriro hagaragaza uko abantu bagiye bagwira mu isi, ariko ku gice cya gatandatu harimo ngo abantu bamaze kugwira mu isi babaye babi cyane. Ngo Imana yitegereza mu isi ibona ko ingeso zabo zikabije kuba mbi cyane. Ngo Imana ngo yicuza icyatumye irema umwana w'umuntu, iravuga ngo umutima wanjye ntabwo uzahora uruhanye n'abantu kuko ari abantu b'umubiri. Wumvise, umwuka wanjye, ni Imana yabivuze, umwuka wanjye ntabwo azahora aruhanye n'abantu kuko ari abantu b'umubiri. Bivuga ngo umwuka ibyo akora, ibyo yereka abantu bitandukanye n'ibyo umubiri ukunda. Umwuka ataraza mu isi, abantu iteka ryose imirimo yabo yabaga ari iyo gushyigikira umubiri, ariko umwuka we aje ayobora abantu mu gukunda iby'ubugingo buhoraho, ibitabonekeshwa amaso y'umubiri. Haleluya. Ese wavuga ngo umwuka aratwanga? Ku mwuka we abadutungira urutoki ku bintu bivunanye, ku mwuka abadutungira urutoki mu bintu byo kwigomwa no kwibuza ibintu runaka ubona bimeze nk'ibifite umumaro, ese umwuka aratwanga? Hoya, umwuka ntabwo atwanga, ahubwo umwuka we atuza ibidafite umumaro by'inangaha, kuko hari ibindi bikomeye cyane birusha agaciro ibyo amaso y'umubiri areba, bifite agaciro kenshi cyane. Yatubikiye mu ijuru abatubwira ngo ihangane gatoya, ibingibi ntubifate, ihangane gato ibintu bikore, ihangane gato izi nyungu mbi ntuzifate, ntuzikoreho, ibingibi ubyirinde. Humura mwana wanjye, nakubikiye ibindi bikubye inshuro utabara cyangwa se zitigeze kubaho, ibingibi ushaka gukurikira aka kanya. Mu gitabo cy'Umugenzi habonekamo abana babiri kwa Musobanuzi Mukristo arimo akora urugendo rugana i Siyoni, yahahuriye n'abana babiri b'abahungu. Hanyuma nyir'urubuga yarageze kwa Musobanuzi agenda amwereka, ariko yamweretse abahungu abana babiri, ngo abo bana babiri bari bavindi imwe, ngo umwe yitwaga Mwihanganye undi yitwaga Munyepfa. Noneho abo bana uko bari babiri, ngo Mwihanganye mu maso he hari hishimye cyane, mu gihe mu maso ha Munyepfa hari hakanyaraye haguye nabi. Noneho ngo Mukristo ayobwa ibyo ari byo, arangije abaza Musobanuzi ati, ibi bintu rero ntabwo menye ibyo ari byo, ntabwo menye impamvu z'aba bana, impamvu mbona umwe yishimye nkabona undi ababaye cyane mu maso. Ariko ati, rero aba bana ati, uyu nguyu ubona wishimye ukeye mu maso ati yitwa Mwihanganye, ati uyu nguyu ubona ukanyaraye mu maso ureba nabi yitwa Munyepfa. Ati, rero umurezi w'abana yabasabye yuko bazahabwa ingororano zabo umwaka utaha. Ati, rero Mwihanganye we yiringiye izo ngororano yishimye, niyo mpamvu ubona akeye mu maso. Ati, ariko Munyepfa we kubitegereza byamunaniye, atarumva bazishaka aka kanya. Ati, niyo mpamvu ubona ababaye mu maso. Noneho mu gihe Mukristo yarimo atangazwa n'ibyo agiye kubonabona, ngo ukuboko k'umuntu gufite isaho yuzuye amafaranga guhereza Munyepfa,
ngo munyepfa ngo abonye amafaranga ngo yayakire yishimye cyane ngo yiterera hejuru atangira kuratera mwihanganye ambwe ati wabonye noneho ngo mukanye gato ngo munyepfa yarasigaranye ubushwambagara mukristo abibonye ati noneho uzi kumenya icyo bisobanuye ati menya icyo bivuze ako kanya nibwo ahise avuga amagambo yahise asubiza musobanuzi amagambo ari mu rwandiko rwa kabiri Pawulo yandikiye Timoteyo mu gice cyabo cya kane umurongo wa 16 avuga ngo ngo ndabisobanukiwe ngo nibutse ya magambo avuga ngo niki gituma tudacogora nubwo umuntu wacu inyuma asaza ariko umuntu wacu imbere ahora ahinduka mushya uko bukeye n'uko bwije nubwo kubabazwa kwacu kw'iki gihe uhaye kwiyongeranya ariko kuturemera ubwiza tuzahishurwa bw'iteka ryose bukomeye kuko twebweho ntabwo tureba kubiboneka ahubwo tureba kubitaboneka kuko ibiboneka ari iby'akanya gato naho ibitaboneka bikaba iby'iteka ryose haleluya kamere iteka ryose ihora ikwereka ibintu kubwira ngo udapfa urapfa rwose kamere yo igutungira urutoki ku bintu umubiri mbese ikwereka imibabaro y'umubiri niwe igutungira urutoki igutinyisha kamere ibigutinyisha ikwereka iby'umubiri gusa ikubwira ngo ibi bintu bikore gutya kugira ngo ukunde ubeho hari ijambo umwami Imana yageze kunuma ku bantu arambwe ngo uzagende ubabaze ati ariko kuki mukunda guhungisha uyu mubiri uzapfa kuki mukunda guhungisha uyu mubiri kandi n'ubundi amaherezo uzapfa ariko nimugire umwete wo guhungisha ubugingo kandi ariko buzahoraho ubugingo bwo buzahoraho nibwo bukwiriye guhungishwa ntabwo dukwiriye kugira umwete wo guhungisha uyu mubiri kandi amaherezo n'ubundi uzapfa ese ubundi ni hehe umuntu yahungira ntazapfe ni hehe umuntu yahungira ntazapfe narahashatse narahabuze mvuye mu rwanda ntinye urupfu ndusanga i burundi ngeze i burundi urupfu runyukankanye najya muri amerika naho bubayo habayo amarimbi buriya niyo ngize mu burayi naho habayo urupfu ubundi ni kwirukanka kwanjye amaherezo yako hazaba yayo ubundi kuki mugira umwete wo kwirukanka nkamuhungisha uyu mubiri kandi n'ubundi uzashyira ugapfa ariko ubugingo buzahoraho bukaba nta kintu babwiye ubugingo bwacu buzahoraho niyo mpamvu aribwo umwuka dutugira urutoki ati hungisha uriya mwana hungisha buriya bugingo haleluya rotete rotasi kuko aribwo uzahoraho imana mwije tugire neza dawidi yingiga imana ariko ngo mana n'unkureho umwuka wera kubera iki umwuka wera niwo ufasha gukora ibintu imana ishaka niwo ufasha akamfasha akanshoboza gukora ibyo imana ishaka nibishoboka ko nabasha gukora ibyo imana ishaka nabishobojwe n'umwuka wera haleluya ropete serevo niyo mpamvu mu kwinginga k'umuntu wese ujye winginga imana ujye ucungana n'uko umwuka kikurimo ujye umucungu winyeganyeze wumve ko umwuka gihari niwumve umwuka gihari ujye uguti ndamahoro ariko uramenye nimukababaza umwuka w'imana nimugatera umwuka w'imana agahinda umwuka wera ntagorana umwuka wera agendana umutuzo umwuka wera ariturije yibereye umutima ariko umwuka aba umutima w'umuntu umukunda ariko umuntu iyo yirengagije umwuka arigendera agenda gakeya ntatera urusaku arigendera kandi akagenda buke aya magambo rero twasomye mu gitabo cy'umuhanuzi Ezekiyeli aya magambo yagaragaje ukuntu mu rusengero rw'imana i Yerusalemu umwuka wera yari ari ku ruhimbi ngo ubwiza bw'imana ngo bwari ku ruhimbi nagira ngo nkubwire ko umwuka wera ubundi yamanukiye mu muntu araza akicara ku ruhimbi rw'umutima niwe yicara ahandi imbere mu mutima ku ruhimbi akicara akavinyira ubundi akakuyobora rwose akakuyobora ubundi ugasanga uwo muntu rero ibye bya nyuma birusha ibya mbere kuba byiza bakavuga uriya muntu yarahindutse harimo abantu bajya bambona bakavuga ati jiriye yari umuvu ati jiriye yarahindutse urumva ukuntu ahantu nigaga ari ururara nyine jiriye yari umuvu wayo ati yari umuvu wayo kandi koko nari umuntu mubi kuruta abantu benshi kuruta abantu hafi ya bose
ariko imana irakugonzora ikaguhindura neza pe n'ingendo igahinduka ubu nize kugenda neza maze gukizwa ndavuga nti ndashaka kwiga kugenda uko imana yandemye kubera ingendo z'impimbano zizamfasha rero imana mwese tugirire neza imana mwese dushoboze umwuka wera araza akicara ku ruhimbi rw'umutima akicara gaho akayobora nyiwo muntu ariko iyo utangiye gukora ibizira ugatangiye gukora ibizira do umwuka akuyobora nta wundi muntu wumva iyo umwuka akuyoboye ni wowe nawe mwenyine nta wundi muntu byumva umwuka araza akubwira ati mwana wanjye ndashaka ko iyi shati utayambara iyi shati sinyishaka iyo rero umwuka wamusuzuguye iyo wamusuzuguye ukayambara kandi rimwe na rimwe yambara uvuga ngo hari ibyo mu rusengero batubujije hari ibyo pasiteri yatubujije hari ibyo mwarimu yatubujije amabwiriza y'itorero turimo ntatwemera kwambara amashati kandi umwuka yabyanze wowe ukayambara umwuka atangira gusharirirwa hanyuma akakubuza n'ikindi yakubuza n'ikindi utireka da ati ibi ngibi turabyemerewe umwuka agatangira agahaguruka nta wundi muntu uba ubyumva ni wowe nawe mwenyine nta wundi muntu umenya imiyoborere y'umwuka wera mu mutima w'umuntu keretse nyir'ubwite wenyine niwe ubyumva akabimenya n'umugore mubana mu nzu imwe ntiyapfa kubirabukwa atabishyuriye nijuru n'ibintu bikora n'umutima ukumva umwuka agahaguruka ukumubabaza ukumubabaza ariko umwuka agenda asubira hanze atera uruhimba umugongo agenda amanuka amanuka agenda hano rero dusomye amagambo ngo ubwiza bw'imana bwari buri ku ruhimba ku mukerubi uko uru rusengero bakoraga ibizira byateraga imana gufuha ngo birangire umwuka w'imana ngo ageze ku muryango ageze ku muryango yigendera rero ukubabaza umwuka ni ku mwuka bagenda akuvamo kuzageza igihe neza usigara uri igishungwa uri umubiri tureba gusa ariko umwuka wifu yari igendeye kera ikintu rero kibikubwira ujya kubona ukabona uwo muntu akoze ikintu utakekaga agakora ikintu kiremereye kibi abantu bose bati ubuse ni kanaka bikoze abantu bose bakumirwa ibyo biterwa n'uko umwuka wera yigendeye yakuvuyemo imana mwije turengere imana mwije dutabare Pawulo yandikiye abakorinto mu rwandiko rwa mbere mu gice cya mbere murongo wa 18 haravuga ngo ijambo ry'umusaraba ku bantu barimbuka ni ubupfu ariko kuri twebwe abakizwa ibyo bintu abisi babona ari ubupfu ni imbaraga zacu ziba haleluya niwe imbaraga zidukiza ziba ngo kuko imana itishimiye gukirisha abayizera ubwenge bw'isi ahubwo imana yishimiye gukirisha abantu bayizera ubupfu bw'ibwirizwa Pawulo yakomeje abandikira avuga ngo muzirikane guhamagarwa kwanyu bene data yuko abantu b'ubwenge bahamagawe atari benshi n'imfura zahamagawe atari nyinshi mwihangane ahubwo imana yatoranyije abaswa mu isi kugira ngo ikoze isoni abanyabwenge imana iratoranya ibintu umuntu abasuzugura igeza naho itoranya ngo ibintu bitariho mu gice cya kabiri umurongo wa 12 avuga ngo ariko twebweho ntabwo twahawe ku mwuka w'isi ahubwo twahawe umwuka uva ku mana kugira ngo tumenye iby'imana duhereye ubuntu aribyo tuvuga ariko ntitubivugisha amagambo akomoka mu bwenge bw'isi ibintu byo mu ijuru ibintu umwuka ashaka nta shuri ryo mu isi na rimwe ribyigisha nta na rimwe nta na politiki n'imwe mu isi ishobora kuganisha aho umwuka ashaka mu isi nta shuri na rimwe ryigisha iby'ijuru rishaka niyo mvuga ngo twebwe ntabwo twahawe ku mwuka w'isi ahubwo twahawe umwuka ropete zerevo umwuka uva ku mana yacu
kugira ngo tumenye iby'Imana duhereye ubuntu ari byo tuvuga ariko ntitubivugisha amagambo akomoka mu bwenge bw'isi ahubwo tubivugisha akomoka ku mwuka uwo mwuka rero aradufasha tugasoba akadusobanurira iby'umwuka iby'umwuka bindi uwo mwuka niwe azagasobanura iby'umwuka bindi ariko umuntu wa kamere ntabwo yemera iby'umwuka w'Imana kuko ari ubupfu kuri we akaba atabasha kubimenya kuko bisobanurwa mu buryo bw'umwuka ariko umuntu w'umwuka we arondora byose nyamara ubwe nta muntu wamurondora haleluya nta muntu wamurondora kubera iki nta muntu wamurondora Pawulo yavuze ngo ninde se wigeze kumenya icyo Imana itekereza ngo yigishe impamvu batakurondora impamvu batarondora umunyamwuka ni uko twebwe dufite gutekereza kwa Kristo kandi ikintu kiri mu mutima wa Kristo nta muntu wakimenya niyo mpamvu natwe nta watumenya ariko twebwe turondora imitima yose haleluya haleluya Imana mwese tugire neza mwene data uramenye nubabaza umwuka wera w'Imana haleluya washyiriweho kuba umurinzi wawe washyira ku mushumba umwuka wera umwuka wera umwuka wera umwuka wera umwuka wera umwuka wera umurinzi w'itorero umwuka wera umwana mwiza umwuka wera haleluya umwuka wera umunyangeso nziza umwuka wera ropete zerevo ropatise yuzuye urukundo rwinshi yuzuye imbabazi nyinshi ubugwaneza bwe no gutuza kwe biri bigira akagero ahora yinginga acumacuma akuya ku itorero aribwira ngo nimwihangane nimwihangane urugamba rugiye kurangira nimwihangane nimukomere nimushikame dore za ngororano mugiye kuzisingira haleluya kuko yahawe itorero kugira ngo ariragire kandi nawe uzarisamura azarishyikiriza Kristo haleluya azarishyikiriza umukwe niwe uzazamura itorero akashyikiriza Kristo haleluya ngo kandi arinyuramo akamenya amakuba yaryo akamenya intambara zaryo arabimenya byose ngo agahita yirukanka ngo kwa kundi umubyeyi abikira umwana yabona amaze gusinzira agahita yirukankira mu turimo uko ni kumwe agahita yirukanka agahita ajya mu ijuru akabwira data ati ni uku nsize rimerewe gutya nsize rigowe gutya nsize rifite ibibazo bimeze bityo rigirire neza rirengere ritabare data rirengere rirwanirire urirengere kuko rigeze ahantu hagoye ngo Imana igahita yohereza imbaraga ngo umwuka agahita agaruka kureba yuko itorero rimeze akongera akariragira uramenye ntubabaze umwuka wera w'Imana haleluya haleluya ikintu umwuka akunda umubiri aracyanga ikintu umubiri akunda umwuka nawe aracyanga ariko nkugira inama yo kumvira umwuka nibwo uzabasha kuragwa cya gihugu cyo mu ijuru Imana mu ijuru tugire neza numvaga amagambo y'urufunguzo nari mpawe ngayo reka dushime Imana.